Nigeze ubikora? Nzabikora. Uzabikora? Umaze imyaka ingahe ukundana? Ejo bwo n'umuganda w'urukundo. Nuwe han, ubundi ni umuganda w'urukundo bivuze neza cyane. Aka kantu ni umuganda w'urukundo tukisuzuma, ubundi urukundo rurasuzuma. Urukundo rurasuzuma. Gahunda zacu nyine zo guseka burazihagarira n'ibisazwe twishige turaseka ariko nyine nyine tise tubwire uri kuntera ubwoba kugute nte ubwoba ra turangira gukanga uzi ikiganza cyawe bari kukibona nibyo murakundanye mukundanye imyaka ariko si urukundo rwanyu rugeze rwatangiye gute ni zihembogamizi mugenda muhura nazo ni bihe bibazo mugenda muhura nabyo ibyo bintu biba bikenewe cyane mu rukundo yego tibyo gute rero muganda w'urukundo ubukenewe kugira ngo murebe ikibura mucyongeremo ikibi mugikuremo mugende n'akandi kantu mwongeramo ka innovation kugira ngo ibintu bigende neza turungo sure Hi Rwanda, how are you doing? Mumeze mute. Piete. Oui. Mezute. I'm fine. You're fine. Kutuje cyane. Imana yangiye neza. Mfite amashimi menshi mu mutima. Mama shenge. Mama nyabu. Izagora ni. Yaje kwa. Mezute. Meze neza. Meze bon. Guys twagarutse mu kiganiro cyacu Ruganze ETV show ni ikiganiro tugenda tuganira ibintu bigiye bitandukanye bijyanye n'imibanire urukundo tukaza tugakora vlogo nk'izi muri natire ahantu hatandukanye ngira ngo mugenda mubibona dukorera ahantu henshi hagiye hatandukanye tunabasangiza ibice bitandukanye ikirere cy'u Rwanda ishyamba ibiki byose ibintu biba bimeze neza hari ukuntu tuba tutabagize buriya no mu Busuwisi oya tuzatubatembereza u Rwanda tubere ukuntu ibintu babyifashe aha turi iburasirazuba ubu niho turi gukorera video turi kubona ko hari izuba ryinshi hari ni harashyushye urumva ukuntu hashyushye bitwereka mu maboko niki wabwira abadukurikiye cyane nabwira mukuru dutebe mwegere hano hino turaje tubazaniye udukuru dushyushye Udukuru dushyushye tubazaniye amakuru atari ivumbi tuje kuganira namwe mwegere hino mudutega amatwi mutwemerere tubane of course murabizi ko tubakunda turabizi ko mudukunda sasa fiete gahunda zacu nyine ni ugufata urukundo tukarukanyaza benshi n'ubundi bagenda bavuga bati urukundo rwarakonje ntirukishoboka ntirugikunda ntibantu ntibagikunda na bya nyabyo abantu ntibikimeze gute na gute donc ibintu bimeze nabi nyine abantu baruhanga amazina ariko nge ntekereza ko umuntu aruha amazina bitewe se yabonye ibintu runaka ya cyangwa se byamubaye ariko irindi zina ni ntago baruha isura nziza baba bari kuvuga nabi kandi no urukundo ni rwiza hari topic nzanye ngira ngo tuganireho uno munsi ni ubundi urukundo rurasuzuma gahunda zacu nyine zo guseka burazihagarira n'ibisazwe twishige turaseka ariko nyine nyine tise tubwire uri kuntera ubwoba kugute nte ubwoba ra turangira gukanga uzi ikiganza cyawe bari kukibona ok reka twikomereze turaza kubireberaho inyuma ya kamera urumva hari uburyo urukundo ubundi rusuzumwamo urukundo ruba rugomba gusuzumwa nibyo murakundanye mukundanye imyaka ariko si urukundo rwanyu rugeze rwatangiye gute ni zihembogamizi mugenda muhura nazo ni bihe bibazo mugenda muhura nabyo ibyo bintu biba bikenewe cyane mu rukundo yego tibyo gute
ababikenewe kugira ngo wa mwanya mwafashe musuzume urukundo rwanyu murebe se ni iki kibazo gihari ni iki kitagenda neza ni iki mwakemura kihutirwa ni iki twakongeramo ababikenewe cyane kugira ngo mufate koko umurongo uhamye wa ndi mwafashe mukomeze mwongema kandi kantu ubona koko gakwiye kujyamo niba ari akantu kabi mugakuremo kugira ngo murutokore rukomeze ruganze rumeze neza Niki kitagenda rega mu rukundo abantu baranaserera. Nyende kuvuga ati niki kitagenda kugira ngo gikosore. Ese niki kirimo kirimo gikuremo. Ese niki ubona twakongeramo. Naka gacyagishwa twakongeramo kugira ngo urukundo rusheho kumera neza rwacu ruganze. Ibintu bigende neza cyane. Nabikenewe cyane ko abakundana bagira igihe cyo kwicara bakaganira ku rukundo rwabo bakarusuzuma kare koko niba nta mbogamizi irimo. Bahuye narwo. Yeah. Hari n'igihe ikintu bita wenda turaza kugaruka ku tuntu tubiri twingenzi cyane, kubera ko iyo mutafasho uyu mwanya iyo mutawufashe ngo musuzume urukundo, musuzume se n'izindi. Urugero dufata urugero rwanjye nawe. Dushobora kuba duhura tukaganira, ufite akazi nanjye mfite akazi. Ariko bya bindi bitubangamira ni dufata umwanya ngo tujye tubiganiraho. Yaba ibidafatika bishingiye ku marangamutima, ibifatika abantu baraganira bakabwirana nabi, ni byinshi cyane, wenda n'abadukurikiye bazajya bagenda batubwira. Ariko hari ingero nyinshi ziba zigaragaza ko urukundo rutari kugenda neza. Iyo mufashe uyu mwanya rero wo gusuzuma mugakora icyo bita regular check-in, just to check urukundo rugeze he, ruri guhura n'ibihe bibazo nk'uko twavugaga. Ibi bintu by'ingenzi cyane. Dore ikintu cya mbere cy'ingenzi fiyete rero bagiye bagaragaza ko ari cyanyacyo cyane mu gutuma runo rukundo rurushaho gukura, rukarushaho kuganza. Kugira iki kintu cyo gusuzuma nyine turaza kubisesengura neza, nyine gufata umwanya mubigambiriye mugasuzuma urukundo, mugafata akanya mukicara, twagiye tubiganiraho kuganira mu nk'abakundana, ufata umwanya mukicara mukavuga muti ese mukunzi wanjye ubona urukundo rwacu rugeze? Yego. Bigeze ubikora? Nzabikora. Umaze imyaka ingahe ukundana? Amezi. Amezi. Kandi urwo rukundo rwari rwa mbere? Api. Urwa kangahe? Simbyibuka. Ok, twakomeje noneho mubwire wowe tubwire. Hey. Wowe n'umukunzi wawe hey. Mujya mwicara mugasuzuma urukundo rwanyu? Cyane. Nese ni ibiki murebera hamwe, ni ibiki mwebwe nk'agakeregeshwa ku ruhande rwanyu? Iyo muri gusuzuma urukundo rwanyu mwibanda ku biki? Ikintu cya mbere twibanda, turabanza desha tukareba. Urugero tumaze imyaka itatu dukundana. Yewe n'umukunzi wanjye tumaze imyaka itatu dukundana. Okay. Turavuga tuti muri iyi myaka itatu twageze kuki? Nizihe mbogamizi twageze? Bundi akenshi tubikora rimwe mu kwezi. Kubera ko tuba dufite akazi kenshi, tukavuga tuti byibuza mu mpera z'ukwezi tuzajya dufata umwanya twicare tuganire. Ejo bwo ni umuganda w'urukundo. Nuwe hano ubundi ni umuganda w'urukundo, bivuze neza cyane. Aka kantu ni umuganda w'urukundo, tukisuzuma arambwira urukundo ndabona bigeze ahangaha, nanjye nkamubwira ndabona bigeze ahangaha, ni naho hahita hazamura ikintu cya kabiri turibuze kuvugaho. Okay. Yego, ibyifuzo n'ibibazo twagiye duhura nabyo. Hari igihe aba yarandebye nabi, hari igihe aba yarankititse nyine nkahita muhukuri. Nawe akamukuri nyine tugasasa inzoka. Nese niki wabwira abadukurikiye? Guys, nibyo nari ndimo mbabwira nyine. Ubundi urukundo nkuko yarabivuze fiyete ruba rukeneye umuganda. Arukeneye umuganda. Hari igihe umuganda mu rukundo urakenewe. Sure, yeah. Cyatara ahubwo. Hari igihe hazamo imikuki umuhanda ukangire. Hameramo ibyatsi, hari igihe hazamo akajagari n'urubobi, mugomba gukoropa imyanda mukayikuraho nyine. Aka kantu k'umuganda ni mu rukundo. Ni mwaneza. Umuganda ni sawa cyane. Umuganda ni sawa cyane. Ubundi uko nanjye mvumbuye. Nawe uravumbuye c'est vrai. Kandi ahubwo tugakorera igitabo. Wakwanditse igitabo. Ko nubundi ari ibintu byawe ngo uri umwanditsi. Hayo suri umwanditsi. Yego.
uzakora ikivugo se cyangwa ni igisigo ahubwo uzavuga ivuga ati fiete yahuzirije jambo ati umuganda w'urukundo ubukenewe fiete yaravuze ngo umuganda w'urukundo uburakenewe cyane wenda guys bakunzi ba Ruganze TV show ibingi bituba tubivuga kugira ngo wenda turabona twa twisanzuye tuganira imwe na nimwe tukanavuga n'utuntu twingenze nta nubwo iki kintu twa twanagiteguye twa twabuze inyito twabyise just regular check in kuri level mumwe mushobora kubishyiraho mushobora gukora check in buri cyumweru mushobora gukora check in buri kwezi njye nabahaye urugero rw'uko nkora check in buri kwezi nkora check in buri kwezi ubundi buzima busanzwe nyina babugizwe n'ibindi bintu bitandukanye bijyanye n'urukundo ariko byibuza to making a sure ko mu mpera z'ukwezi twicaye yego tukaba deep tukagira icyo bita kwisanzura na tukavuga tukagira ute tukaganira ibintu byose akambira konsanize ni nacyo kintu cyakabiri iyo mumaze kwicara mukaganira na ku bintu bitandukanye byaranze urukundo rwanyu mu gihe gitambutse noneho munavuga ibyo mwifuza urifuza ko byagenda gute ufite ibihe bibazo yego so sinzi rero wowe kibazo gitekerezo inyunganizi n'icyifuzo ikibazo ehe ibibazo iyo nyine iyo mumaze kugira kurebera hamwe bibazo n'ibiki noneho muhazaho umwanya wo kubazanya ikibazo aho kubazanya ibibazo gutanga ibyifuzo cyangwa se gutanga igitekerezo inyunganizi mu rukundo akavuga ati tubigenze gutya cyangwa se nubwo byagenze gutya ko twongeremo naka yego okay mukagira ibyo munozamo ya biba bikenewe cyane biba bikenewe burya uzi ko hari abantu bakundana bakabwira n'amagambo meza imwe na rimwe wenda bakanashwana ariko ntibicane ngo basasa inzobe bati urampohotera cyangwa se urambanga bizamura inzika nk'umuntu mukajya muhora mubwirana nabi nyine ntimumwica ngo mubiganireho niba ari imbabazi uzisaba ziguhe ejo n'ejo undi mukavugana nta n'ikibazo ariko kumva se akubwira nabi kubera ya nzika afite kuko ntimujya muganira umenye se iki kibazo umukunzi wanjye kugira ngo ntazagisubira wowe ushobora kumbabaza ari joke wibereyemo ko njye nkabibabariramo rero muganda w'urukundo ubukenewe kugira ngo murebe iki bura mucyongeremo ikibi mugikuremo mugire n'akandi kantu mwongeramo ka innovation kugira ngo ibintu bigende neza turungo sure guys murumva ko ni ikintu cy'ingenzi umuganda w'urukundo urakenewe cyane mukareba ibitagenda mukareba ibigenda mukabinoza kwa turungo twawe ibintu bikarushaho kugenda neza cyane guys nicyo iki kiganiro kiba kimaze no gusangira n'utwo tuntu twihutirwa cyane two gutuza tugatera hagashinge nyine ubundi namwe mukabikurikirana neza cyane turifuza ku rukundo rwava ahantu hamwe rukagiraho rugera za mpamvu tugenda dushyira imbere ngo urukundo rwarakonje urukundo rwaranze iyo mudakoze uwo muganda ibyo bintu byakubabaje bigakura birangira break up zibaye za divorce ziraba ari ku muganda ubukenewe rega nkuko umuhanda wangirika bakongera bakawusana n'urukundo rushobora guhura n'ibizazane mukicara mukabikuramo mukamuga mukarenovera urukundo rwanyu ibintu bikarushaho kugenda neza that is what regular check in in relationship mean ndizera ko namwe rero umwaka agiye mukabikora mukabigerageza ubundi ukazagaruka kutubwira muri comment ka kantu mwatubwiye kabaye ingenzi cyane yo sure of course yes urumu nyarwanda guys turabakunda cyane this is Muhire Jean Claude psychologist aka Mr. Ruganze and my workmate Miss Ruganze aka Yet and then Uwineza poet tunabibutsa ko hari channel ye turashyira link aho munsi kuri video hanyuma uhasure ugende wumve ibisigo ugende wumve utuntu twingenzi cyane kugira ngo murabizi ko tujya tubanyurizamo tukabaha ku migani ku bisakuzo kugira ngo tugende tudusigasira n'umuco ntuzatakare ngo ni ibi byateye bya modern what and what so
ni umwanya rero wo kujya musura chano ya Fiete mukiga byinshi ku migani ku bisigo n'ibindi bintu bijye bitandukanye aba yaduteguriye. Yes. Fie wakoze. Yeah, welcome. Yeah. Wakoze cyane rero kubana nange mu kiganiro Ruganze TV show. Wakoze nawe muhire. Thank you, turabakunda cyane, kora subscribe, aho ngaho hasi, ukore comment, ukore like, hanyuma ntibagirwe no gusangiza inshuti. Usangize sheri, abanyamuryango, abavandimwe, inshuti byose ubasangize, ubabwire uti hari amakuru y'ingenzi cyane ajyanye n'imibanire, turabibutsa ko tunabagiza ibintu bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe, ubundi bintu bikarushaho kugenda neza cyane. Cyane cyane. Okay, bye. Bye.